ubundi ukatangira kumena ibikombe. Ye? Anje urakora iki? Umusore uzwi ntazahamenya. Reba ubuzima tubayemo hano. Ni gute nakifata nkasobanurira mama ibintu n'ibindi. Reba ukuntu waje ukaza hano mu rugo n'iki ndabimusobanurira gute abyumva. Mbese mbe hano njyewe. Umuryango nari ndi muri wo. Basi njye njye ku muhanda. Buriya rero. Njye na Bruno tumaze umwaka kudukunda. Ndamukunda kandi warankunda. Gusa ntabwo njya nibaza impamvu wenda yaba yarahindutse akamera kuriya akaba yihakana ko yankunda. Niba kubeshyera ntabwo wigeze uryamana nawe. Ntabwo waryamanye nawe. Bruno, ubuhemu nk'ubwo bubaho. Abantu nk'amwe mubaho. Ntabwo ngiye nabyemera. Nta nubwo nabishyigikira. Azavuka sange papa we ni nk'imbowa afite ibintu by'ibisatsi n'iki uruba ngo giye kubiki giye kumu papa mana biratangaje kweli ntabwo ntabwo ari kure ngo ino tugende mu rugo usuze unamurebe oya turi ni hafi katugiye kuhagera nari cyakora next time urabizi uyu munsi ntabwo time hagije ariko next time tuzajya okay nari bas sasa mu gitondo zinuke Bruno rwose yabaye umupapa. Shiramo wazavuze. Baba, jimwaru nyerayi. Bruno, wasize ufunze kuri salo? Oya. None se mama. Ubundi Anje wamumaye mu cyumba tukajya turara na ubundi hari igisigaye. Mwana wa, ntabwo igihe ari iki. Rwose itonde nta kikwirukansa. Aha ntacyo nzategereza. Ngaho genda ubinterekere hejuru y'akabati ntacyo. Mu cyumba iwawe? Oya, mu cyumba cy'ibintu. Uri ukatwaza ukweto mama yerutse kungurira. Ubu nitwo nze njyana ku ishuri gusa. Ahubwo se ubona ari utuhe tuberanye na iforo. Wari uri kumbwira ngo ikikaye? Ibyo nabuze na kimwe mubijemo. Nagiye kumva numva avuza amazina yanjye. Kuko rero akavuye ko abanyeshuri ntabwo nari nabyumvise neza kuko hari undi mujama twitiranaga amazina. Ngiye kumva numva asubiyemo amazina yose. Umva narahagurutse gake nitonze ndagenda imbere. Imbere y'abanyeshuri bose. Ndabyibutse. Nababere intanga. Umva nabonye akinkoni. Ngiye ubwoba bwaranyishe gihita nipfuka mu maso. Ntabwo nayireba birebe kuko umujinya wa master umva yari amaze kugira umujinya ku buryo adashobora kwihangana. Uriya mugabo yari dame. Ese ni umugabo we? Oya tubwire nawe tubwire. Eba reka mpabwire ibyanjye mureke tuzabikomereza ubutaha. Ok nari. Gusa ibihe birahinduka. Sinzi. Nawe mujya mubibona namwe. Iyo nibutse ibihe twaga turimo ku ishuri. Nanjye birabihe bijya. Mubapi. Nitsi mike ugiye kuba umuntu w'umugabo.
Sinzi ko uramutsuye na master. Yakumenye. Sinzi master ni ubu wenda twahura kanamenye. Ariko ra mugabo yari igisamba yanamenye. Ubuze njye ku mugabo mita nibuka reka nze mbahamagarire anje mubwira sitsi. No no. Zibarire amasa yagiye. Reka tujyane tuzaga ko dufite umwana mwini tujyane. Kandi wakoze turagushimira. Okay, nawe mwakoze cyane. Uratashize? Ya, turagiye ariko tuzagaruka. Ya, Bruno. Nabize ndagukunda. Wifuje imyisha myinshi cyane. Gusa Bruno. Ugiye ukagushimira cyane umubyeyi wawe. Abashije kwakira byose byabaye. Abyakira atabyaje. Mama ni intangarugero. Erega, umubyeyi ntacyo atakorera umwana we. Yabona ko akeneye ubufasha. Ikindi kandi, Anje yari akeneye umuryango. Kuko umubyeyi n'umwe afite ubupfunzi. Urumva rero mama nta kundi kuntu yari kubigenza. Se mama, kuri wari ubizi? Gusa mubaye n'umwana mwiza. Merci. Ahubwo wowe na madamu wawe mugomba kuza kudusura. Urabona ko natwe twasura. Ok, sawa ntare. Alo? Birananiye. Thank you.